nkuko byavuzwe mu nama kugeza ubu ngubu Minisiteri y'Ubuzima binyuze mu kigo cy'ubuzima cya RBC igeze kure muri gahunda ijyanye no gukurikirana ndetse no kuvura uburwayi bwa kanseri mu Rwanda. Hari ingingo zigera kuri eshanu zavuze uzwiho cyane cyane tugendeye kuri iriya mibare yavuzwe cyane cyane mu bijyanye no kurinda abantu uburwayi, kwigisha gukurikirana imibare kugira ngo tujye dufata ibyemezo bishingiye ku mibare. Ikindi cya kane ni ugukurikirana ubuvuzi ndetse no kongera abavura muri mu bya kanseri. Ibyo byose ariko iyo tubikora dushingira ku mibare. Ukurikije rero igitabo cy'imibare yacu kiratubwira ko kanseri z'igitsina gore arizo za mbere ziri hejuru nk'izibere, inkondo y'umura, akurikira prostate, iz'igifu ndetse no mu muhogo n'izindi zikaza zikurikiye, ubu harimo n'iz'abana. Kubera ko rero tufata ibyemezo dushingiye ku mibare, kimwe mu byavuzwe icya mbere ni uko kuri kanseri y'inkondo y'umura ubu ngubu harimo kwigisha abantu uburyo yirindwa, ariko ifata ndetse tugakora ikintu cya mbere cyane no kuyirinda abana b'abakobwa tubakorera ikingira. Ubundi ingamba z'umuryango w'abibumbye wita ku buzima bita WHO mu 2020 yashyizeho gahunda yitwa 1970-1990 bivuze ngo abana b'abakobwa bageze ku myaka 12 hagati ya 12 na 15 bagomba gukingirwa niba ari ku rwego rwa 1990, ku buryo twe mu Rwanda turi ku kigero cya 1993 1993 akaba ari ikigero cyiza. Hanyuma noneho 70 bivuze gusuzuma abadamu bose bari hagati y'imyaka 29 kugeza ku myaka 49 ndetse bo dusuzumye dusanze bafite ibibazo byo kuba bafite uburwayi bushobora kugera kanseri nabo bakavurwa, hanyuma nabo basanzwe bafite kanseri bakoherezwa mu bigo bishinzwe ubuvuzi bakavurwa. Aho ngaho naho turimo turashyiramo imbaraga ku buryo nibura nk'umuturere tumaze gukoramo tubona abarwayi turi hejuru ya 70. Hanyuma ikindi tugomba gukora kuri icyo ngicyo kuri iyo 70 ni uko mu turere twose tugomba gushyiramo porogaramu zisuzuma inkondo y'umura. Kugeza ubu mu turere 30 tumaze kugera mu turere 19 kandi turakora ibishoboka byose ku buryo nibura kugeza mu mpera z'umwaka utaha tuba dufite porogaramu iri mu turere twose ku buryo umudamu w'umunyarwanda ashobora kujya ku bigo nderabuzima akasanga umuganga wabihuguriwe akaba yamusuzuma, hanyuma noneho uwasanze afite ibyo twita precancer lacerations bakabivura nabyo barabyigishwa, bo basanze afite noneho uburwayi bushobora kugera busa na kanseri akajyana ku bitaro bikuru, ubwo ndavuga ibya Sashka, ibya Kanombe, yitwa Umwami Faisal, ibya Butare, hari abaganga babizobereye bashobora kumukorera gusuzuma bakamusabira ibizamini bita pathologist ndetse hari na za radiotherapy, hari na za radiography, hari za scanner bakareba niba uburwayi bukiri handi cyase bwarimutse, hanyuma noneho bishoboka kubera ko ubuvuzi buhari za radiotherapy chirurgie akaba yazi Kigali mu kigo cya Kanombe akavurwa, ariko abashobora kubagwa bashobora kubayira ku bitaro bya kaminuza bya Butare ndetse n'ibya CHK bya Kanombe, ibyo ngibyo bifite abaganga babivura. Kanseri ibere nayo nuko iyo dukora bwa buvuzi bujyanye no gusuzuma kanseri y'inkondo y'umura n'ibere nayo ni gutyo bigenda kandi iratanga umusaruro. Ibyo ni kimwe mu bijyanye no kwigisha gusuzuma ndetse no gukurikirana abantu. Ubu ngubu nashyizweho na porogaramu yo gufata abantu twita abanavigators bazajya bakora muri ibyo bitaro byose ku buryo umurwayi basanze afite batekereza ko arwaye kanseri cyangwa se uyifite, kubera ko nta bitaro na bimwe mu Rwanda bifite bifite ubwo buvuzi bwose, kuko kanseri ntago isaba ubuvuzi bw'ikintu kimwe. Harimo chirurgie, harimo radiotherapy na chimiotherapy. Kugeza ubu ngubu byaba mu bitaro bya Butaro, mu bitaro byitwa Umwami Faisal, CHK, ibitaro bya gisirikare, nta na kimwe dushobora gusangamo ubuvuzi bwose. Bivuze ko umurwayi urwaye kanseri ukeneye kuvurwa ashobora kunyura muri kimwe muri bibiri muri ibyo bitaro mvuze. Hari ikibazo rero cy'uko hari abajyaga bakererwa none bigatuma batubahiriza protokole yo kuvurwa. Ibyo bingi bikaba bituma umusaruro w'ubuvuzi twatanze utagerwaho. Turi gushyiraho porogaramu bita Abanavigators izajya ifata umurwayi ikamukurikirana ku buryo bamubwira ngo niba uvuye Sashka warabazwe ukina ufata radiotherapy Kanombe ihute ndetse akamenya ko yahageze, akamenya ko yavuye ubuvuzi bwo ku gihe. Icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane kijyana n'ibyo bavuze byo kumekinga ashobora ko amaprogramu akora neza. Ikindi noneho ni ukongera abavuzi bakora muri ibi ngibi, twavuze abazibaga, abashobora gutanga radiotherapy, chimiotherapy. Ndagira ngo mbahe imibare, mu myaka itanu ishize tukaba dufite abaganga bavura kanseri bakora radiotherapy na chimiotherapy
batageze kuri batarenze batatu ubu ngo tumaze kugera ku baganga 9 kandi baracyongerwa binyuze mu ishami rishinzwe kwigisha no guhugura abaganga muri Minisiteri y'Ubuzima ikindi twavuga nuko aba baganga babaga indwara zitandukanye ntago bahita baboneka bose ariko duhereye wenda kuri kanseri z'inkondo y'umura ubu ngo tumaze kugira dufite turafite mu bitaro byitiriwe umwami Faisal CHK bitaro bya gisirikare na CHUB kandi none hakaba ari no programme kugisha abandi kuri utekereza ko mu myakiza hazaba hamaze kuza benshi ubu ngo dufite babiri ariko hari nabandi bari kurangiza bagera kuri babiri ubwo bazaba babaye bane kandi none barimo kugisha abandi kuri iyo misi mike ya umudamu udashaka radiotherapy akaba ashaka kubagwa gusaza afite abaganga mubaga ibyo niko biri gukorwa ku ibere niko bizakora kugenda bikorwa ku ndwara zo munda n'ahandi hose ndetse na kanseri z'amagufa ibijyanye none n'inyubako ni ikintu cy'ingenzi nacyo kubera ko iyo tuvuga ubuvuzi bwegere bose nuko umuntu ashobora kwivuza akabona ubuvuzi bwiza ndetse akaba ubuvuzi bwiza ari burimo kubona abaganga burimo kubona imiti no kubona inyubako nziza ubu ngo dufite ikigo kimwe cya Kanombe gishobora gutanga radiotherapy na chimiotherapy kandi radiotherapy dufite ntabwo ihagize abanyarwanda bose turatekereza uburyo noneho ibitaro bindi nk'ibitaro bya Butare ndetse n'ibitaro bya Butaro mu myaka izaza nabyo bishobora kubona indi radiotherapy uburyo nibura abantu bavuye mu majyepfo bavuye mu burengerazuba badashobora kuvuga ngo bazi Butaro cyangwa bazi Kigali ahubwo niba bakabona na ya radiotherapy aho bari ku buryo shiririje radiotherapy bayibonera aho ngaho habegereye ikindi kibazwa ni ukuvuga ngo ese kuvuza bwa kanseri buhenze dushobora kubona dukoresha mituwere kugeza ubu ngubu shiririje ibyinshi muri shiririje biratangwa kuri mituwere kandi na radiotherapy ni gutyo bimeze nubwo tuzi ko nari 10% bongeraho nayo ari menshi bizagenda biganirwa ku buryo nibura nayo yagenda agabanuka cyangwa se akaba yanavaho hanyuma ikindi gikurikiyeho ni ukureba uburyo na chimiotherapy yajya kuri mituwere kandi nabyo ni ibintu biri kuganirwaho n'inzego z'ubuzima zibishinzwe iminsi mikeya bizagerwaho tuzabibatangariza ndababwira kanseri y'inkondo y'umura kugeza ubu niyo ya mbere mu gitabo dufite kugeza muri 22 kuko dufite abarwayi bagera bari 5,000 kandi kanseri y'ibere kanseri y'inkondo y'umura zose zari zigeze mu zazihariye nibura nka 500 zose zimu barwayi 500 na 10 20 gutyo hanyuma zibyo prostate ziri hagati y'abarwayi 300 na 400 abona abarwayi tubona ku mwaka ariko none urebye bose kanseri zishyize hamwe kugeza ubu ku gitabo dufite kivuga imibare mu 2022 nuko twakiriye muri uwo mwaka 5,263 urumva n'abarwayi benshi kandi abo ngabo abenshi kanseri zitandukanye yego ariko navuze kanseri ibere ikaza imbere kanseri y'inkondo y'umura kurikiwe na prostate tugerageje kubagabo n'abagore hari kanseri y'inkondo y'umura kanseri ibere kanseri ya prostate kanseri y'igifu ndetse n'iyo mu mara hanyuma hakabona hakaza kanseri za esophage ndetse n'umwijima nizo zize imbere kugeza ubu ngubu wenda ubuvuzi bwa kanseri tubona mu rwanda ubuhabwa abarwayi ba kanseri bwafashe kwivuriza mu rwanda bikarangira ataheze kujya kwivuriza hanze umurwayi aramutse amenya uburwayi bwakiri kare bitari bukenere irindi suzuma rihanitse kugeza ubu ngubu twabikora kuko biterwa na kanseri uvuze birumvikana hari kanseri kugeza ubu ngubu tutaragira abaganga bazibaga nk'izo mu mwijima izo mu rwungano ngogozi iriya myanya y'indurwe ntabwo turagira abaganga babibaga ariko nabwo hari gahunda yo gutegura abaganga bajya kubyiga ariko tuvuze nka kanseri ziriya twavuze zize imbere za kanseri z'ibere kanseri y'inkondo y'umura ndetse na kanseri ya prostate ubu ngubu dufite abaganga bashobora kuzibaga dushobora kubona radiotherapy dushobora kubona chimiotherapy ndetse kugira ngo dushobore kuzisuzuma ni uko twakoze ibyo bita patologie donc tugasuzuma utunyama ibyo ngibyo bishobora gukorerwa mu rwanda na radiotherapy mu gihugu irahari twavugaga na chimiotherapy irahari mu gihugu kuri ibyo ngibyo twavugaga n'ubwo ibyo umurwayi aramutse yagaragaye kwivuza ashobora kutabibona byose mu bitaro bimwe ariko mu gihugu yayo.